Yesu ashimwe cyane turasuje bana b'Imana ba umuryango mwiza wa Rwanda Family TV. Twizere ko mbeze neza rwose. Twizere ko ibihe by'umwaka mushya biri kuba byiza. Igikuru rero nuko ijambo ry'Imana bamwe turushaho gutuma amahoro abagirana. Nta bindi bihe bishya biga bindi nshaka kuba mushya muri Kristo. Ukabikemura gishya n'ubuzima. Twakwifuriza umuntu uwo ari we wese. Rero twizeye ko umeze neza, turi kuri abajyana rero tumeze neza. Pasiteri, umeze mute nawe? Meze neza, ndabagira. Yego. Ubuntu bw'Imana buri kumwe nanjye. Amena, amena, amena. Rero nta gutinda twajya ku isomo ryayo ryo muri ya migani ikomeye. Imigani ya Yesu Kristo ni imigani ikomeye mu by'ukuri. Abenshi ntabwo bameze ariko niko bimeze. Reka tujye ku mugani hano w'ubukwe bw'umwana w'umwami. Hano guhera mu murongo wa mbere dusoma kugeza ku wa 14. Ku Matayo 22. 22. Yesu yongera kuvugana nabo abacira imigani ati, ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'umwami wacyujije ubukwe bw'umwana we arongora. Atuma abagaragu be guhamagara batorewe gutaha ubukwe banga kuza. Arongera atuma abandi bagaragu ati, mubwire abatowe muti, dore niteguye amazimano, amapfizi yanjye y'inka zibyibushye babibaze byose byiteguwe, muze mu bukwe. Maze abo ntibabyitaho barigendera, umwe ajya mu gikingi cye, undi ajya mu rutitundo rwe. Abasigaye bafata abagaragu be barabashinyagurira barabica. Maze umwami ararakara agaba ingabo ze arimbura abo bicanye atwika umudugudu wabo. Maze abwira abagaragu bati, ubukwe bwiteguwe ariko bari babutorewe ntibari babukwiriye. Nuko mujye mu nzira nyabagendwa abo muri buboneyo bose mubahamagare baze bataye ubukwe. Yego. Abo bagaragu barasohoka bajya mu nzira, bateranya abo babonye bose, ababi n'abeza, inzu yo gucyurizamo ubukwe yuzura abasangwa. Umwami yinjiye kureba abasangwa, abonamo umuntu utambaye umwenda w'ubukwe. Aramubaza ati, mugenzi wanjye, ni iki gitumye winjira hano utambaye umwenda w'ubukwe? Nawe arahora rwose. Maze umwami abwira abagaragu bati, nimumuboha amaboko n'amaguru mumujugunye mu mwijima hanze, niho bazaririra bakahekenyera amenyo. Kuko abato ari benshi ariko abatoranijwe bakaba bake. Amen, amen. Ijambo ry'Imana riraryoshye, gusa nyine riraryoshye kuko amaze kumurikirwa. Kuko ibi ngibi byagiye twabisomaga kandi kuko n'abantu n'ahantu henshi cyane babisoma, ariko nyine umwijima ukahita urushaho kuba mwinshi. Ariko hano turashima Imana by'ukuri, ni ijambo rikeya kandi risobanutse. Urumva Yesu hano ari guca umugani, ariko se twabita umugani cyangwa ni ilustration cyangwa se ni umugani utari mitoloji? Wa mugani ugana akariho. Ni umugani ugana akariho. Muri make ni inyigisho. Ni kumubwira umuntu ati, reka mbinyuze muri iyi ntuza muri umurongo mbigishe mbere kuko ake niho gusobanura unyuze nko mu ishuri hari za materiel didactical wereka buti dore imfashanyigisho yayifashanyigisho ari umugani nyirwa na karibu. Itandukanye n'imigani yindi ya migani mihimbano, ntawe uriye ntabwo byose biba byitwa imigani, ariko ntabwo kwanza kimwe cyitwa proverbe, ikindi cyitwa mite. Nko mu Kinyarwanda ho ajya biba bitse ariko ahandi biba bitandukanye. Aha rero ubwami ngo bwo mu ijuru bugiranywa n'umwami wacyuje ubukwe bw'umwana we arongora. Atuma abagaragu be guhamagara abatorewe gutaha ubukwe banga kuza. Atuma abagaragu be guhamagara abatorewe gutaha ubukwe. Aha ngaha arongera atuma abandi bagaragu ati, mubwire abatowe muti, dore niteguye amazimano, amapfizi yanjye n'inka zibyibushye
bayibaze byose byose byitego jambo byose byiteguwe muze mu byose birahari nacyo Franso hano bavandimwe isomo rimo hano ubundi iyo turebye ubutumwa bwiza dusanga nyine ariho ari amasezerano abiri harimo n'abamoka bibuke abantu ba mbere batore ubundi kugira ngo babanze basogongera agakiza baninjoying na Abisirayeli Abisirayeli ni bo bahamagawe imbere ubundi cyaje Pawulo abatera umugongo ati nimwe mwarimo ukwiye kubanza kwakira ibintu no kwinjoyinga ubuzima bushya ariko mu byanze abatera umugongo ahindukira baki abanyamahanga ubundi abo bantu bavugwa ba mbere bari baturamijwe kugira ngo binjoyinge uyu murage mushya wa Kristo barabisabye ariko aba Bayahudi Abisirayeli barabyanze uretse bakeye baje kubyumva biba ngo ntibakeye barimo na ziramuntu ariko abantu benshi cyane bafite banze mu butumwa ndetse rwose ye maze abo ntibabyitaho barigendera umwe ajya mu kindi cye undi ajya mu butumwa rwe banga gutaha ubu banga gutaha bigira mu bintu byabo abasigaye bafata abagaragu be barabashinyagurira ibyo barabica akariho kanini bikabaye erega batabica se erega bugi ingoma ya Roma yicaga abantu bamwe barezwe bazamwe n'abatambyi Mose Stefano yishwe n'abandi ni Stefano ntiyarezwe kundi ngo ari gutuka Mose n'amategeko s'abanyedini bamwishe bafatanyije n'iki n'ingoma ya Roma rero aba bantu bishe Stefano abanyedini barabuki bana abayuda na abafarisayo bishe intumwa kandi ari ubundi bakabaye bose barakira ubutumwa bwiza yego ariko yesu ari kuvuga uko byagenze noneho rero amaze kureba ati ibintu ijuru ryishyuye kuko bavuze ngo ibintu byose byamaze kwitegura byose byayiteguye inkabazi bazi kera kugira ngo icyaha kibabarirwe kugira ngo umuntu yinjire mu rugo yinjire mu bana yinjire mu babariwe hagomba gutamba iki gutamba itungo iki kimasa cyatanzwe rero amapfizi y'inka zibyukiye babibaze ni munyonga ibindi igitambo kibi abantuza Abaheburayo icumi mirongo kane ucyaba ngo ayiga amapfizi y'inka n'ay'ihene ntabwo yigeze atunganya abantu bose bigaragara yuko iyi nkuru n'uyumva mu buryo bw'umwuka ibyo biteguwe mu bukwe kugira ngo tuzajye mu bukwe si ukujya kurya inyama zimwe zisanzwe izi bitambo by'ibimasa byatanzwe byose byaje gusimburwa n'igitambo kimwe kandi Franco ngo byose byiteguwe ni uko dusomye Abaheburayo icumi ni igitambo cya Yesu cyakoje rimwe bihagije itegeko cyamaze gutunganya ibintu byose twasabaga rero byose byariteguye bivuze iki byose byariteguye Imana amaze gutegura ibintu ingayo byose niwe byiteguye byose byariteguye muzamuka urabona kera gihe abantu bashobora gusoma ntibabyumve niyo mpamvu no kujya mu mateka ari byiza kera gihe mu mateka yakiranye iyo umwami bagateguye yabaga ateguye ibyo kurya sibyo yateguye n'imyambaro n'imyambaro muzambara ntabwo waza mu kuko umwami ntibari kuza mu kuko umwami cyagihe witegura mu busitire bwawe ariko ubundi buriya uzarebe no mu mako akomeye hari ayo njye ndeba nko mu mateleviziyo cyangwa mu mafilimi ugasanga abantu bose nubwo batabambitse aza yambaye imyenda isa gutya ubundi ubukwe wa mugari abantu benshi basobanutse kuza usangiye sitire yawe n'abasuzuguye kugira ngo utica kuko ubundi abantu bakomeye hari ukuntu baba baplaninze ubukwe yego
bababukuranenze mu ipica ishusho amazi ndashaka yuko ibintu bisa gutya abicaye bambaye bisa gutya abaririmbyi bambaye bisa gutya abagore bambaye gutya abagabo bambaye gutya abakobwa bambaye gutya bambaye abakobwa bakenyera ibi abagabo bambaye bisa gutya kuri ni ubukwe ugasanga ibintu biri kuri gahunda kandi ninahangaha nk'ibintu bisanzwe bati abadamu mukenyere kuba ufite mu myenda myiza ngo wakwiye i Dubai ngo wakwiye mu Bushinwa ngo wakwiye mu Turukiya aha ukagenda ukagura umukenyero w'ibihumbi bitanu ukawukodesha sibyo cyazajyaga twayikodesheje imikenyero abadamu bazambara sibyo rero rwose uzi ko igihe cyagera nimba bateguye imikenyero y'ubukwe ukaba utaba amarene rwose nimba ubanza kwambara umwambaro kuva ngo mujye mufite ijipo yanjye mugezweho kandi ugomba kuba amarene wakenyeye rwose ntabwo byakora iby'amaje kubihaza rero kiriya gihe abantu bagombaga kuza mu bukwe hari imyambaro y'ubukwe kabisa nicyo bita iki nicyo bise umwambaro w'iki umwambaro w'ubukwe umwambaro w'ubukwe rero si sitire nyambo umwambaro w'ubukwe rwose tureke n'iriya mico yariya yarebaga ibwami ubusanzwe namwe murabizi no mu Rwanda hari umwambaro w'ubukwe yego ku bagabo hari umwambaro w'ubukwe ku basore hari umwambaro w'ubukwe ku badamu hari n'abandi bagiseseka baba bari inyuma iyo ngiyo ariko ibwami ntabwo baza aho ntibaza utavuga ati nyamara rero watuma amaboko nyine no gutsapa oya turabizi ko abantu bafite za serivisi bafite za serivisi bari bukore hari imyenda nk'uko babereka iyo uri muri serivisi haba hari imyenda y'iyo serivisi iyo mu bukwe nyine rero mu bwami ho nkurikiranye rero ko cyaraziranga nyine imyenda yabaga iri kompuriti nta muntu wagomba kuza mu bukwe atamba umwenda w'ubukwe nyine w'ubukwe umwenda w'ubukwe Francois rero mu byari byiteguwe byose uretse ibiryo ushinzwe kwigisha abagore bavuze bati twebwe tuzishakira ibiryo byacu tuzigaburira twishakira n'umwambaro wacu ntiyambika ariko ngo twitiriwe umuntu shaka mwabaha ubukwe ntimwabugiramo kabisa ariko fata ibintu fata nyamara birakomeye nubwo tuba twumubigize kuko abantu benshi cyane ntabwo bizi ubwe kandi yesu yabivuze ijambo rye ni ijuru tujyamo bavandimwe ntabwo twabibakiwe n'abapotere bacu nubwo baza kubwiriza cyane nubwo bamusengeye n'abandi baza kuvuga n'uturimi tugize turyoshya ryoshye shaka ibintu by'imana bifite fomire kandi imana yamaze kuyisetinga rero byose byariteguwe ariko cyane cyane umwambaro kuko nabo bavuze rero bariya abantu banze kirisito y'ubusegeri intumwa zatumye tugira ngo ubwire abandi harimo na pawulo harimo n'abandi bagiye guhita babakomokaho ngo ugire ngo ubwire abandi bose abanyamahanga bose ari abo ngabo bagize n'abandi bose bamubona mu nzira hano baranavuga ngo dore ngo niteguye amazimano amazimano haba harimo ibyo kunywa mu nzira nyabagendwa abo muri bubona yo bose mubahamagare baze batange ubukwe abo bagaragu barasohoka bajya mu nzira bateranya aho babonye bose abandi nabeza twibutse abantu mu mpunye ya Nowa ubwo imana ihamagaraga ngo inyamaswa zizize hajemo ngo izizira n'izitazire ababi n'abeza hano bavandimwe mutega amatwi mwumve hano yatumiye ababi atumira n'abeza kugira ngo inzu yo gucyurwamo ubukwe yuzuye basaba turagije ibiza ry'abantu benshi ntabwo bisa ngo indaya n'abakoresha b'ikoro baza batanga kujya mu bwami bw'imana abantu bazajya mu ijuru buriya bashobora kuzatungura abantu umuntu akayaza akiyemera ubutumwa bwiza kandi mu bigaragara ari umuntu idini ryananiye wamuciraho iteka ngo mumwatame ngo ni iki mara ntiyagiye mu ijuru indaya zishobora kuzajya mu ijuru uriya roroshye kubwirwa ubutumwa bwiza kuko nta bintu bindi bishobora kuhita unyumva ati none se mpamvu yuko ngo nyine mu nda indaya zajya mu ijuru
yego iyuje iyuje nose waza mu butumwa bwiza wayidaye umuswe tubireka waza se babamwita kutubireka change igende bagake gakeya ngo ndikoba bikemukiye ariko nako bavuga ngo impindi kwa zige gukemukiye kandi ngo kuba abaswe nibindi nawo baswe nibindi ariko cyo turi kuvuga gakeya ngo wata kare gute mukarangira ariko kuba yaje mari mwagiye kwara kandi abantu imana izakoze isoni kabisa abanyedini imana izakoze isoni rero icyo turi kuvuga hano muntu wowe uzumva umurongo w'ubutumwa bwiza ukamenya ngo uwo mwambaro w'ubukwe ni uwo ese burya ntacyo gisaba gukora imana ihamagara abi n'abeza ntiyajya ikibazo gukora ko byose byiteguye Francois rero ibyo byiteguye harimo n'umwenda kandi ubona kugira ngo ujye gute uwambare ugomba kunywa he mu guhagirira urukarabiriro sizankarabiriro z'abadayimoni zo mu izina ngo nukwiyeze oya muri njye ngo ntakigisha uwo mwambaro wo gukenuka mu munsi wo mu ijuru kitse kwizera ko wongejwe na Yesu Yesu masa bakubwira ibya cya kimasa cyateguye sibyo bakubwira icya cya kimasa cyateguye kimasa iyo tungu cyateguye ni Yesu wanze gute watambwe yamaso yamenetse wabyizera gusa ukajya gute ukabarwa w'iki kwambi kwa mwambaro uyu mwambaro ubwo rero ni uki ni ugukiranuka kw'Imana iyo kanzu ndesho bivuga ngo iyo kanzu yateguwe hahirwa abo batumiwe kuza mu kwe umwana w'umwami sibyo niyo ngo hawe kwambara imyambaro y'ubukwe ariyo mirimo yabera yego imirimo yabera yihereye siyo bakoze ni mabera bahawe nane na Kristo na Kristo yego niyo kanzu aho kurimbishwa Francois ntabwo umugeni irimbisha ahubwo ararimbishwa yego Uriya rwambari runyuramo byose byiteguye unyuramo bakakurimbisha Yesu kugira ngo azaryishire idafite ikizinga n'umwanyara Francois abo bose batumiwe ababi n'abeza bose uwo witwara gute gutya undaba mwese biraba ngo umuntu ucyangwa kumana kwa Yesu we ngo yaba umugira iki yaba umuyuda ngo Imana igutanga n'iki nta kurobanura uriya mwambari no gucyangwa ku Imana Imana itanga nta kurobanura wa umunyamahanga wabandi bose bagiye gute barateguye yeah Francois abantu bose baje iki kivunye cyaje kivuze iki ni rusange kwa bari bose baje yego bitabye baza mu idini baza mu idini impamvu gitwe idini nuko baje guyoboka Imana bose bagaragaza yuko bari kujya mu ijuru iki ngiki nicyo niyo shusho y'amadini yose mubona y'abantu baje mu idini bari gusenga bose ari kwima ngo umwami Yesu azaza kutujyana nyamara nubwo bari kuririmba ngo bari kuza nubwo ariko batwe twumviye Yesu haba njye numva abanyamadini intango bavuga ngo ngo bisere ngo banze ngo gakiza ngo tujye mu banyamahanga ngo turakiyakirire uzi impamvu nuko bari abayuda b'uyu munsi abenshi abayuda bari banga no kwemera Yesu gutya bagitegereje iki bagitegereje Mesiya none rero bitwa abanyamahanga bo biri ko barimba kubemera Yesu yego bamwakiriye nyamara nubwo tuduce guteka bariya bayuda ngo bamwanze turi kuririmba ngo twe tuzajya mu ijuru ariko icyo zigiye ni iki kwa Satani yadushutse atuba ati ubwo uko mugomba kuzamo mwishakiye agasitire kayo mwidodesheje akambaro kayo nubwo tuvuga ngo abisirayeli ngo banze kujya mu babukwe ngo basuzugure Yesu fura akaga k'abanyamahanga akomeye Satani yashyize umutego mu rwanda ibintu mu byumve mu banyedini umutego ukomeye kuri ngo turirimba tuvuga ngo muri iki gihe ngo periode ya grace iyo twiga tereja kurari bitwa ibihe nyine byagiye bibaho ibihe abaye bya grace ibihe ngo by'amategeko ibihe uyu munsi ngo turi mu gihe cy'ubuntu tereja yigwa gusanga abantu biri kubabwira ngo bapase mu kigihe cy'icya dispensation sibyo turimo ngo bana mu kigihe ngo turimo ngo turi mu kigihe cya grace ngo bise ngo banze ubutumwa bwiza ariko icyo kibabaje nuko abo bateolojiye aya madini mwatwubakiye byarangiye muduhaye umwambaro uvumye ariyo ko gukeruka
mwatwambitse kwacu mwadurisha umwambaro mukwe Franso bitiye agahinda kubona aba bantu bagiye kurimbuka kari imigo baririmba ngo bo ngo barumviye biteye agahinda rwose kubona wende se abapasiteri bacu aba bateoloje bacu tujye ducira witeka tugacira witeka bari abayuda ngo banze kwizera naho twebwe hano twaraje igihururu sibyo turaze igihururu turaze tuba ngo turitabiriye ngo tuje mu bukwe tuje mu bukwe turashika bamwe tu iki gihuru cyo mu bukwe bamwe dufite inshingano zitandukanye bamwe n'abadiakoni bari n'abapasiteri bandi n'ababishopu bandi bande tuka turimba ngo ubukwe bw'umwana w'umwami tuzabutaha ariko ntitwize twigishwa iki uriya mwambaro ikintu giteye ubwo hano kikiseriye hano iyo urebye icyo gice ni uburyo usanga badata umwanya cyane ku iherezo rya bariya abisirayeli banze kuza kuko ubundi hari ubundi buntu bavuga banabikiwe na nyuma yo kuzamuka ku itorero bibanda cyane kuri abantu baje kwa muri rusange tuvuga ngo twaritabye ariko tukatutegishwa iki umwambaro w'iki kubukwe hari umuntu yavuze ngo nukwiyambura iyo myambaro mibi Yesu akwambikiye y'ubukwe bavandimwe mu bukwe byose byariteguwe byose byariteguwe bivuze iki igitambo kitweza kirahari ariko biteye agahinda kuko ngo twaritabye twitaba mu bukwe turi kuririmba ijuru nyamara tutazi iby'igitambo cyatwejejwe mu bihe by'iteka ryose twe turi kwiyeza birabaje kuko turirimba ngo ubukwe turi mu bukwe tuzabutaha twe tumeze nk'abayuda nyamara ntabwo twigeze aya madina twigisha iki iby'uyu mwambaro ubukwe tuzambara bavandimwe ibi bintu biteye ubwoba bekari birabaje hari ikintu hari ikiganiro twatanze ubushize cy'abagore barindwi bavuze ngo tuziyambika tunigaburire urumva ubu ngubu bambaye imyenda yabo ntabwo bambaye imyenda y'umugabo wabo kandi umugabo ibyo bamusabye ntigeze abyemera rero ahangaha icyo nashaka kuvuga ni uko uriya mwambaro bambaye ntabwo ushobora kuwujyana mu bukwe ikintu giteye ubwoba bibiliya nyine ivuga ngo abatowe ni benshi twese twaratoranijwe twese imana yaduhamagaye iradutora twese nk'uko wamugani bari abagore bose bitirirwa iryo zina agakiza katanzwe ku bantu bose nta muntu utaragenewe agakiza rwose iryo zina rirareba abantu icyo cyo nta muntu uzireguza nta muhindu nta muyisilamu nta muntu uzireguza uyu mwambaro uyu muhamagaro wagenewe abantu bose muri kirisito imana yahamagaye abantu bose muri kirisito ariko abatoranijwe ni bamwe bumviye bagashyira hasi gukenerwa kwabo bakaza bakambara ikanzu iriya kanzu ni ugukiranuka kw'imana kandi kugira ngo uyambare n'uruya rwambariro mugomba kunyamurwa ibwami nibyo Paul yavuze ngo kugira ngo ubone ko muri we byasabye gushyira se gukiranuka kwanjye kuzamo amategeko kugira ngo mureke ko ndi muri we bisaba ko iriya mihango yose y'idini yo kwiyeza no kujya gutenga ishyira hasi mwizera kiriya kimasa cyateguwe kiriya gitambo cyatambwe rimwe gusa n'ibigize iteka ryose ubundi nkambara uriya mwambaro iriya kanzu kugira ngo uyambare kondisiyo ni ugushyira hasi gukiranuka kwawe kondisiyo ni ukwiyambura iyo myambaro yawe mibi Yesu akakwambikiye yawe ibuguhe kandi twigeze kubwira abantu uwo mwambaro yawe ishobora no kuyiguhenda kuko kujya igihe no biraruhije bigusaba kwiyeza bigusaba kwitunganya bigusaba kujya gute ariko ukanga n'ubundi iyo myambaro yawe igahumana mu maso y'imana iyo biri bivuga ngo bazarira bahekenya amenyo
abantu abapagano ni bajya kurimbuka bati yewe bazarira gusa wanze kwizera ko bazarira ariko impamvu bunya guhekenya menyo uko ese burya ndarembutse nari bishop naretse butse burya ibintu nize ese byo nuko nize Yesu kuko bunya nize Yesu ukinyoma bazarimuka barira bavandimwe ibintu birabaje cyane ariko kiri twabwira rero turi no gusoza ihimya ububukwe abazaba bemeye kwambara umwambaro nkuko nabajya na Family TV ibabi abakamura mwambaro ubukwe tukemeye kunywa muri rwambariro tugashyira hasi dini tugashyize gukira ngo kwacu n'imihango y'idini tukakira tukizera igitambo cya Yesu Kristo tukambara gukira ngo biriya birori bizamara imyaka 3500 mu ijuru abandi mu isi bazari gukubitika yego niyo bamaze no kuvuga ibyabo nabari abayahudi banze banze kuvuga ibyabo ko bazari mu isi gukubitika iriya myaka 3500 tuza turi guhimbaza turi kuba mu Yesu warakoze turi kumupfukamira turi guhimbaza uwambaye umubiri akaza mu isi kudushaka ubatwejeje byiteka urwo rukundo wadukunze imirimo dukoreye biriya birori 3500 iriya myaka yose bizasha turi kwinjoyinga numwa n'imyaka y'ibirori ijuru rizaba riri kurabagirana riri guhinda ibyishimo n'umunezero turi gucuranga turi imbere wadu yo waducunguye abandi bari kurindagira mu isi iriya myaka 3500 ubukwe burangiye yo kuko elite zaba yashize n'igice turi muri yama turi mu muki muri za manza yego zimirimo turi mu ijuru 3500 zashira yindi rero turi kwijoye ubukwe ni turangiza sasa rero tumaruka mwizi kuza gucira muteka abatize oh ariko idini biri mu gisho gikura hehe umbarize mu idini ryawe ibintu mwigisha mubikura umbarize mu idini ryawe uyu mwambaro pase urawuze umbaze ati umwambaro uko ni uwuhe baza ati nyaguhinguka imbere baza hindu kukuwa busa nuko yambura iyo myambaro yawe mibi idini kwambika umunsi ku munsi iyo myambaro y'abagore bitira Yesu ubundi Yesu akwambika iyo iki yuko ibintu birakomeye bavandimwe hahamagaye bose kandi ikibazo gikomeye Satani yabahamagariyemo ababishyira bati ni njye Yesu arangije abahisha umwambaro igihururu cyaritabye ababi n'abeza ariko icyo gikomeye ntibamfura zo giteye ubwoba ni uko gusoza kw'iyi nkuru ntabwo kuri gusoza kuvugwa ngo abantu ngo babandi basuzumye banze ku nyine banze kuza nyine bafite akaga kabo ariko ababitabye babeshye ijuru ngo baritabye niba mvare madini menshi avuga ngo yari yitabye Yesu nicyo kintu cya kristianisme cyuzuye mu isi ngo baritabye Yesu ngo bari kujya mu ijuru bari kurimba ngo tuzajya mu ijuru kuruhuka imibabaro ariko se wambaye ikanzu waheshwe ikanzu yiteguriwe cyangwa uri kurimba ngo mu rwanda ni rwo rwabera abera bariyeza abera ngo barafasha aba mu rwambari rw'abera abera bashyira hasi gukiranuka kwabo bakakira ku Imana mu rwambaro rw'abera dushyira hasi kwiyeza tukakira kwezwa twahawe Kristo no kwezwa kwacu dushyira hasi ibintu byose ko byose byariteguye umuntu dirishuka akaba ari kwihangira akantu kwishakira akantu kashaka kuza mu bukwe inzira afunganye Paul ashyize hasi byose n'ibyari inyunguzi n'amatitre yari afite n'ubisho n'upa umva byose oya kiragiye yari umukombe cyane mu idini yashyize hasi ibintu byose kugira ngo abashe kwinjira mu rugo baracekinga ngo barebe ko nta kantu kawe wazanye utu twambaro two mu idini tushya turanahenda twabujije ngo gufatira amarangamuntu abandi birirwa biyeza abandi bigize abantu b'abanuke ariko ubwo bwambaro bwose mwiyambika nibwo buzatuma mbye gute ngo mujugunywa umwijima aho muzarira mukayakigaya mbere wicye mu kwa ngo yo kujya twari agahinda gakomeye bazaba bafite yego gusa icyo nababwira nkuko ijambo ribivuga ngo nibave muri iyo babiloni ijye gusenya urwo rubundo rw'amadini byo rwo rubundo rw'amadini rero nibave mu hakirika ariko rero dusozana tugomba ngo
ni byiza kubera ni byiza ku bantu barabagirana oh haleluya oh ura mukubuza bukomeye cyane ku bantu twamaze gushigura mwambara tukawambara we muza Yesaya yigeze kuwere ko batunza yanishima neze kuwiteka yanyambitse iki imyambaro y'ubukwe nkuko umukwe arimbishirizwa umugeni niko nanjye narimbishijwe gukiranuka yandimbishije gukiranuka kwe yandimbishije agakiza kinini umugeni yararimbishijwe ntabwo umugeni yirimbisha umugeni yararimbishijwe izi nyigisho z'abantu b'Imana kigeni bavuga ngo umugeni umugeni ngo ari kwe Yesu umugeni ngo ari kujya gute umugeni Yesu ngo ni imisigo yangu ya nyuma abo bana ba Satani bari kubamarira kuzimu mu mwijima babivuze bicura muri indi nibakubaza ngo wambaye iki ni ugira mu ruhando rw'abera shatwa ngo azahora rwose rero kugushwamaga wambaye muzahita muguciho mu mwijima zahita bibiga bavandimwe bavandimwe ni iki mutumva reka tujye na mari igitabo cyitwa ijuru ni ryawe kirahari kikubwira uburyo wambara uwo mwambaro igitabo Imana y'ukuri Imana kigiye kirahari kikwereka uburyo wacika uburiganya bw'iriya Mana yigira Yesu bavandimwe amasomo arahari yabagena Family TV moto muzamenya ukuri kuzuye urabagira cyose kiro mukomeza gukurikirana ntabwo muzasigara namwe muzaza tuye kwishimira muri ibyo birori mwakoze rero mugubwe neza no gutaha amen amen amen.